Ndirirende ese ndirirende ko nawe mfite mu buzima mpura n'akaga mpora nibaza ninde naririra nareba hirya no hino nasanga nagira kivugira ese ninde wanuriye intimba ese ninde nakwizera Ndirirende Mana tega igishura nkwihishemo Ndirirende So the same how we must get it. None so Kuichama says there. Baba Raman Gomaza in the Mirishizara Mokarazo was your common out of Razavan. Can I go and see me again? You're a woman who tells me again, it was this is like we wish. Now when you gira, had he been big as a man gira? Ari couldn't use a corner of Bakorichu and get on the head. Wigeze muza mu rugo hasanga uramuga ugiye ngo ahetse umwana ari ku gipango cyangwa isaza kibe gusa ariko yarambwiye ngo waraje ngo wanga kuhava ubanza kuhaguma n'ijya gitumye ubanza kuhaguma cyangwa icyatumye ubanga kugenda nyine iyo kitaze se kimbwira ngo kirame naho amazi ngiye ntako nari kuhava uzi inkuru nari nguzaniye kakiri inkuru ngo yimbiye sudi ubwo sogo amatima gwawe gura yakira nda shambira mana wasanga abo tante se yakize ngo nje kumureba shambira mana iwe ndani batano cyanye no kumusura ari byo gusa ubwo siyo yaba ari inguru umva ngo ubwire banzo shirana ga amafaranga ga ishuri afanda ya ishuri ya afanda ya guha nibo giye ndakubishya mbembe ngo hahe ngwate oya ishuri abo musiri ndimbwira mbe ngo hahe ngwate ngiyizane afashire oya I'm going to go to the house. Gaho rero tega amatwi gura ubwongo ngira ikindi cya mbere Dante wawe uvuze Dante wawe me heba yarakize neza heba yarakize neza nyine akira ariko gukira yaragiye ndi kukubwira ngo heba ngo Dante umuryango we Vuba vuba bihuse. Uvuze ngo iki sudi? Yaragiye. Mazende bibi. Sudi tante yaragiye. Tante yaragiye. Ngahishura. Ariko ibintu mubwira uburi serie cyangwa ugira ngo urebe ko wakina nanjye. Mba ndinde. Umva ngo ubwire. Yagize ngo tante yaragiye ako nizere ko yagiye uhaza. Ko ntago waza kumbwira ngo tante baramujyanye ari we namusigiye kwambwira ngo tante yaragiye aho yagiye ariko urahazi nizere ko so ikindi waza umbwira ni iki wowe ubwawe nagushinze tante nkubwira ko nagiye kubandira umwana nizere ko ubwo niba tante yaragiye aho yagiye ubuhazi ninsanga utahazi uramunyereka wabyanga wabyemera ngahamva ngiye kubizira kandi ndagwa ari ngewe urukwanga ko ubwiye komeza ubwira amafaranga ndagwa nakwemeye nyine dawe wa wundi yagize gutya arambwira ngo katagucya
nanjye ngate gucya abaramucaki muhago muti ngiye kone gucya aba abaraguye turatangira na cagisaza nuramwishe urapfuye turashkwana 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 noneho nge nga jambo numuntu ararangiye ubwo babwangeze mu mana noneho ngiye kubona mbona ahurudutse ibigore bibiri biba biraje ibigore bibiri uwitwa mama suga uburansuzugurira iki ahubwo abantumye mwabakore ubu gufata aka kantu ukagira kuzamukaso byagutwara inoti ingahe ibaze ko ari mu kigo wawe wakamwihebe nasa mukure he urabizi ibibazo dufitanye jyumbabarira jyumbabarira mu izina rya Yesu umva nkubwire ngere ujye utuma nkusuzugura kandi umwana mwiza ariko ko ari umwana uzagira inzi kugeze he ubuzangana uko atungana mubwire ibyo wavuze afunze mbivuge kujya wumve ko mfite inzika uzi guhimba wahimba ngiye umva icyo ndi kukwibwirira fata aka kantu ugenda ukamumbe maze umuntu tubeho neza twibukane wowe nande nge nawe uribuka ko wambwiye ngo sinzongera kwita mama urabyibuka ase ibyo bintu byagera kubiteka noneho nindaheza mfata ibintu mbihereze umuntu wandeze warantaye warasinye kungurishije ibihumbi harya ni 200 ni 200 ngahe ariko si isimbi iki ndikuvuga ibintu bitabaye ibyo wakora ngo ko ari nzica nkangana nanga ariko umunsi tutanganye n'ibyari nkujyana ku turi kuganira nkujyana ku rutare rwanjye bari abene wanjye bahise baza bakahaduturumbura uzi nange ukubwira iki sawa wagiye unyumvira ko tamara umuhana ajyayo n'umuhana avayo umwana ujya wumva wanyumvise kuko kundeba nge mujya munanshanga abagore babiri bahuje umugabo muhuza mutubundi ibyo se birakureba bitandeba ntabwo yari mama wanjye simbihabyo byihorere we nyumva yaho weretswe aho yama namwe siwumva nkubahuke nanjye ari rya rutanyi bahutse ubu mfite iryinyo ricitse atari kubera mama nari kukubwira yanciye iryinyo ampondagura hano buri munsi yirwa ampondagura ni uku wansize niwe njye kuroga ntabwo ndose ntabwo ari ukumurogerega umvira nyoko ejo utazumvira ijeri simva nkubwire sura umwana wanjye nturi imfura yanjye ntabyo nzi bimenya nyine nturi imfura yanjye ubu bintu byose ndi kuruhira ibi bintu byose ndi kurwana nabyo Si byawe. Wase n'urukungira sudire noneho. Zibyawe amasuga ndabigutumye. Ibyawe amasuga bikubimbya ngo bimaze igikoko. Naho urandondongoza. N'umugore wa mukuru wange. Mukuru wange ariko nyine yari ipfiriye yari gendeye. Tananyibutsa n'iby'abapfu. Noneho ari kumwe n'undi mukobwa ufite amataye ngagatante. N'amaso y'ibiziga. Yigeze no kuza hano noneho ashwana na cyakadete cyacu gabora kasane uramwibuka se iwa urahazi se nise wawe na urangorana nyine basi umuntu yamubona ate kugira ngo tubashe kumenya ahantu baba barajyanye tante kuko ntabwo nshobora kubyiyumvisha hagati yawe na kiriya gisaza cy'ikigoryi mwazanye hano baraje nyine twari tumeze ngabatangiye sudi witonde iyi kesi yanagufungisha niba waratwaye umuntu umujyanye kwa muganga oya ndago nakwigwa muri gereza noneho cyangwa kugira ngo ubwo budoroge bwawe muri gereza wabujyanamo inama nakugira mbwiza ukuri ibintu byose nutambwiza ukuri baragufunga ujye muri gereza usangamo ibindi birara by'ibyirwa bigukubita urwara imbaraga sujye urwara imbaraga simingana n'akanyana wowe tuzabibona sinatangiye ari ibinyoma noneho mbwira nushaka mbwiza ukuri niyo nama nakugira oya ukuntu ukuri
ukuntu ko shakumva bita taranguye imvingo n'undi ababaye rwose noneho uwo mukobwa abaratangi nga mama mama ni kamama atwamantu zakakubwa numuro noneho ngo ni nyinara tante se ni nyina wiwe ngo ni nyina noneho bandarakaye ngiye kubona mbona mbona tante arakangutse ababaye muzima ndangiye kuvuga ati sodire waka kirinuza ntago nzi gutukana sinibuka ibindi yanutse abaranca ki anjana ku ruhande baramfashe gutyo anari wugufata baramfashe wari wumva iki aramfashe no kugikita k'inzungu pe bwaba gufa bwange numva bwose ndamugaye kaki ya mnijo seti wa atumva rero sudiri kutari kundeba se ngo urebe ukundo yarebaga atumva rero sudiri twumvikana ndakumva tante mabusha ntago nitwa tante ati tagira nonyumva atumva rero bose neza rero ko wateguye umutima gwawe kugiye kumva amahano rero sudiri ndavuze ngo ndabwo nzi ndikarabaye ndi nta kibazo ndago nguzi mubyeyi mwitwaga ndese noneho arambwira ati nasa ndabwo muzi ntibishoboka ana niwe wanyihakanye ndusari nari nakubwiye arambwira ati ubwo mwana ndago nzi ana niwe wavuze ayo magambo cyangwa mwari mumuhaye ibindi utamenye ubwo bwabyo keretse urebye amaso noneho ukundo yajyaga na Sara akongiwe gutyo agahindukira ntibya bisatsi bye bikoroze ajya wabonye kesi aye wowe arangije rumbwira ati uzibe kanyem ati birangiriya ngaho nyishura sudi ana ikimutima kimufite ngo ane yaragiye none wacyandika gatuza imbere si imodoka sinayiguhaye si ibintu byose ubona ndi nyigusubiza se Ninzajya mbafitanye gahunda yo kubonana nawe ukazana n'uyu mugore byose bizajya birangizana njye bikurya kantu katangiye kujya kagira umushinga kangana gutya ubu mugiye guhangana rero ariko ubundi uyu mutunze meke uzabishakishe muve hano aha ntabwo hakiri mu rugo rwawe nk'uko waje wide uyu yaraje aragusimbura avuga ngo wagize imana urafunze wagize imana I'm not going to be able to do it. Sara,
Sosi yafungo. Indabiza gomba. Ugiye kuzajya usinda ku. Yamwe fungurije do. Ese narjima. Ni bande numvaga bare kujujura hano. Na muntu numwe. Bawe wese cyangwa bayugira. Na muntu numwe. Urumva? Mana muntu hari muri uru rugo ngo twicare hano. Biseruka rero. Biseruka na nkwa. Do. Ubundi rero ntago ngiye nzije ari. Umwana. Mwana wanjye ndamukumbuye. Inde se mwana abana bose bahari. Kandi agatuza ngira. Sudire sudire. Urambwiye ngwana ntawe. Ngwana baramutwaye. Abantu bamutwaye ntuzaho bagiye. Ana. Ana. Sudire. Ibintu birimo urambwira utitonze neza. Isuka n'agatebo. Ikisengeje kirimo imbonyi hano. Usa mu kinigi iki? Ese ni iki wari atari umuntu mugenzi wawe? Ese na ry'Imana. Usa kwa mutindi yanditse ntiyaje ritava. Iyi? Ndebera umwana mutita mukangura di. Arasinziriye. Yo. Karasinziriye. Arasinzira aho ushatse amujyana kumuryamisha. Mana mata kigize kanwa. Sam, umva, ndamubonye rero. Inde subonye? Umva, ndamucitse. Ndamucitse, umva, mbonye umuntu anyirukankana. Bego mudamu we. Shaje ndarimo kajya mumbwira amabwa. Amuza ku mpagira wo mumimbukiye. Aho se Sam, ngiye nanze kugiye kwa kimuza ngiye kukubwira. Harya ngo isuka nike. Isoka ni ikintu. Aha, ni bagiye ndira nakucyo rwawe. Si kigaro. Tanana n'umwana n'umwana. Uzameraga namabere. Nakubundi kamubaze sudi. Sawumubwiye biki? Mubwiye biki? Eh, kombe ayo kaga ni izina ryange. Naramamaye. Katsinda ndindi kezi no kwita kubana nasura ura rugasanga ngende umubyeyi kubye nta mwese umwana ndi kumuvuna gusa kumeza akavunika nokora hanyuze niches ubundi wabona ubona utazajya ujya muri kwa kwezi kw'abagore gishego rewe ako sudi haya ngo twa sudi niko nitwa nyine ananye bo witwa nyine nyine ntasoni ubwo nyine ngo mbese ubwo waje usanga nahari urangije ujya kumubwira ibigambo kini nicyo cyakuzanya hano sahugo ariko uranze ntabwo nkuza ariko sinteze kuza kumenya uretse kubanze gusa kuri umusazi gusa utambuka wiruka ngo ujya uti kini wowe nzereze ahubwo se ngo apetse katumuka maze wajanga kugira ngo uze gusaba ibiryo hangaha iyo uranze usko data ari umupfumu so ni umupfumu afumira heza tubishatse wajya uragendesha igihori hori wowe none ariko ngo niko utabizi njya aho mvuka mama wanjye njye agenda ku rutaro urukumva ibyo agomba gupfuma iki we urutaro se rwango rikira reka nkubwire abasazi bararutana nabo bapfuma kwira bararutana uze mvuga njye urahaza ndakubaza urazi muzehe bijiyo bije ashaka gufata izo rujya agashira gahano kajya urimyerera hano inyuma mu mugongo izina ryo muntu bijiyo bijiyo bija ntibije bija nyine eh urakangaranye eh ongera uvuges form for wa mu mwanishi yabije cucukire mwana gese nzira Matema gugeze mo kebon. Bara kubi. Nufa. Kamu kiri. Hanya gue tukar sudi. Nukum fitu mana? Nukum balik fitu mana? Nangga ne kuah gutani si. Gori gani zange kira vera bos wa kiai ya wadom. Kiai ya. Ukuran gue susu kuah kunci itu mukores. Egeshe gori. Sha gori. Akuran ni gue nucah ukuran monuzu monu monisu. Ani ni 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 ni. Gawu simva muzu. Musabanga kazi mutana shawaya. Akatsinda kigiye naho gifite amavi mu kabuno. Umwana kandi mbonye igitenge cy'amishuro.
ndamukumbuye mbese ndumva simbisi mishu urebye umwana kito mishu ma mishu aje mu bintu byawe gute akonde ndakuvuga bise ubundi mishu muraziranye akonde ndakuvuga bise umuntu nagusikanye mu nzu ugiye kuzana ibyo kunywa nando ndakibaza Je ne sais pas si tu es un homme. Nawe byandabyiye. Ntabwo kugira ngo ajye no guteka intambara iba yabaye muri uru rugo. Ngo Simbi ijya mu gikoni, Simbi iherere, Simbi. Si rimwe narimo. Ntamubyeyi ntukamubwire. Ufana iki nawe buriya? Buriya ni. Ufana iki? Inyogokuru wawe. Basi wajya unywa nanjye nkasomaho duke. Eh! Usigaye unywa inzoga? Umva. Ntabwo nanyweye inzoga. Ntabwo nanyweye mwana wanjye na mama wanjye. Mwana wawe? Mama Soga, the commandant, Ahantu buciye koko umeze uko n'ibitenge yewe cyakora bazemaraguye Mamuto, yeah, he is.